Amakuru se? Mbese umusore wanjye? Ntabibi. Ako si cyusa buriya yaba ariyo. Cyusa. Eh. Kaba katembereye, wabona katembereye imbere. Sura- Ushakira iki? Ese uriya utagira gahunda? Ushakira iki? Yaravuze ngo gaze tujye kuvoma. Eh, ntacyo wabona, ariko yanagiye. Ako genda urebe imbere, washobora kuba ari n'abakadomo hari imbere. Eh. Bose rero ndabona agafaranga ndakabonye. Oya. Ariko urebye ibyo tuba twitanze, ndakeka ubutaha uzajya udushyiraho n'agashimwe, kuko tuba reka twitanze. Erega amafaranga Umurimo burya dufata iyo nk'uwawe. umukozi yakoze aba hasi kutashye kare. Aha reka nawe nyine, ntabwo menyereye gutaha bwije. Eh, nta kibazo, ariko umva. Eh. Umva, kuwa kane uzazinduke kare kare tuzenga. Eh, uzazinduke unturire nuza amazi. Yego, nimwinjire. Eh, muraho neza? Fifi, amakuru? Ni meza. Aya, sha nimwicare, dore udutebe. Sha ko mutugendeye nimugoroba se, sha bimeze gute? Ehe, dufite ubutumwa rega. Gute? Bimeze neza se? Meze neza, nta Mama wawe se kibazo. amakuru ye? Amakuru ni meza. Nawe ntabwo muherutse kuza kunywa n'agatobe ubu. Aha, none ko muba mutatubwiye mukaza mukiga? Ko mubizi ubusanzwe ntawe muzi kuwa kabiri no kuwa gatandatu. Ubutumwa buhari. Okay, nta kibazo. Fifi. Tuzajya tuza. Ngo gute se? Eh, ni byiza. Sha nawe waratwanze. Eh, Ntabwo ugitembera, sinzi. twabuze umwanya, ariko no kuza hano hari amakuru twari tubafitiye. Bimeze bite se? Hari umuntu wakuntumyeho. Ngaho, umuntu wawe. Bijyanye n'iki se ubwo ngubwo? Nyine ni umukobwa wakuntumyeho ngo aragukunda. Aha umva amakuru adasanzwe, dore kanera agatebe aha ngaha umbwire neza. Kobwa urukundo urukundo hanze. Ariko ngo umukobwa ngo gutya. Yambwiye ngo aragukunda. Ni uwahe se? Ni uwahe? Ankunda gute? Ntabwo unese ubwo ndamuzi. Ni uw'inaha, niba umuzi simbizi, bimutse vuba. Yitwa nde? Yitwa Uwitonze. Witonze. Sha ntawe asebye, ntabwo nabimenyerega, njye mba ndi mu kazi, mba nirirwa epfi mu bishanga, mu miceri, mu bitoki, hehe. Ubu noneho nazanye n'icyuma gica akawunga, ahubwo mujye muza gukoboza iwanjye. Ehe. Urumva? Ntabwo ibyo Warakizanye? Ntabyo uzi se? Duha hano heva hejuru ku Kanyinya hano haruguru. Ake, ndakakubwira Aya. mama tuza gushesha akawunga iwawe pe. Urumva mwese uwo mukobwa yankunze. Reka nkubwire rero kugira ngo tubyoroshye, sibyo? Wowe ugende umubwire ku cyumweru nka saa 9 nzaba navuye gusenga. Noneho uzamubwire cyangwa se uzanamuzane no mu rugo, muzane azansure tunaganire, kuko ntabwo muzi pe, sibyo? Eh, ubwo ndamubwira. Eh, uzamubwire ku cyumweru kabisa, iyi gahunda izaba ari iyo ngiyo, sibyo? Eh, ndamubwira. Ariko si ubu ko nanabarangaranye, hari dufite umutobe, ariko nyine mwawenze ejo nawe ushobora. Urahiye rwose. Ntabwo twanywa. Se mwebwe. Erega. N'amatetse ushaka ko bayagemuye. Ubwo nyine tuzanga utaha n'ubundi twari turahamenyeye. tunabatunga. Oya, ntabwo mwava se mwava hano nta kintu mufasha koko. Erega nta Kereka kibazo. nze ndebe urukundo abazanire udusonda hano ku muhanda, sibyo? Nta kibazo rwose.